Yes, ni Rerwema Solutions nk'uko bisanzwe kuri iyi mihanda, wa wundi bategurira ibiganiro byiza by'iterambere bibafasha guhindura imibereho mu bijyanye n'amafaranga n'ubutunzi, mugahindura imiryango yanyu, igihugu naho muherereye. Ndabasuje rero hirya no hino ku isi kuri uyu mubumbe, aho uri hose wumva ururimi rw'Ikirundi cyangwa Ikinyarwanda, menya ngo twahageze, twaje n'ikindi kiganiro gishyashya. Uyu munsi naguteguriye ikiganiro cyiza cyane uri buze gukunda, kubera yuko ndabizi niba uza kuri Rwema Solutions ushaka iterambere, ushaka imibereho ihindutse, ibaho irushaho kuba myiza kurusha ejo hashize cyangwa ejo hazaza ikaruta uyu munsi, nuko urimo neza. Ubu rero ntabwo ibyo byose ushaka kugeraho byashoboka utamenye iby'iki kiganiro nakoze uyu munsi. Kiravuga ngo ibintu 15, byibura 15 ukwiriye kuvumbura kuri wowe ubwawe, wowe ubwawe ukimenya. Umuntu bajya bavuga ngo umuntu ni mugari, ariko uwo muntu mugari abantu babyikuraho bakabishyira ku bandi, nyamara nawe uri umuntu. Dore rero kugira ngo bikwemerere gutera imbere, ntabwo bishoboka utabanje kumenya wowe ubwawe. Nk'uko dukunda kuvuga ngo iyo utazi yujya biragoranye, biragoranye kumenya iyo ujya iyo utazi yuva, bityo naho uri uyu munsi ntuhazi. Kandi njye nkunda kuvuga ngo iyo utazi yujya byo nta kibazo gihari, ufata inzira yose ikoroheye, kubonye ubonye hafi aho ukayinyuramo irakujyanika kugeza iyo utazi. Ubu rero none ahandagira ngo tuganire kuri wowe ubwawe, ibyo ukwiriye kwimenyaho kugira ngo bigufashe mu gutera imbere mu nzira yawe y'iterambere, mu nzira yawe y'ubutunzi n'amafaranga, cyane cyane kuko ariyo editorial line yiyirerwe Ma Solutions Channel ukunda gukurikira buri munsi. Umuntu nk'uko nakubwiye ngo ni mugari, hari ibintu agomba kumenya ubwe. Agizwe n'abantu bane ubundi, kugira ngo ube umuntu nyakuri ugizwe n'abantu bane batumvikana. Umuntu wa mbere ari we wowe, hari umuntu uzi neza ko uri we. Cya gihe wiyicariye hariya mu cyumba cyawe, wowe uriyizi neza, hari uriya muntu uzi uri we, ariko abantu bo hanze batazi ko uri we. Uwo ni uwa mbere. Hari n'umuntu wowe ubwawe hari ukuntu abo hanze bakuzi, nyamara atari uko uri. Hanyuma hari n'uwo uri we ushaka ko hanze bamenya ko uri we. Ni ukuvuga noneho ni umuntu ushaka kuba we, urabizi neza ukuri, ariko hari uko ushaka kuba, ni nako uharanira ko hanze bakumenya. Noneho rero hari n'undi muntu ukaze cyane, ari we muntu nyakuri, wowe nyakuri, ni umuntu utazi kuri we, n'abantu bo hanze batazi kuri we. Uyu warakomeye cyane, ni nawe Imana yazanye ku isi. Iyo mpamvu bikomera cyane gutandukanya no kumenya amahitamo yawe, kumenya intego zawe, kumenya purpose, impamvu uri kuri iyi si, nuko uba utarimenya neza uwuriwe. Muri iyi process rero ugomba gutangira kwisobanukirwa, nkaba naguteguriye ibintu 15 ugomba kwimenyaho, ukabivumbura, ukagerageza guharanira kubimenya kugira ngo none ubashe kwisobanukirwa neza kandi no gutera imbere bikorohere muri uru rugendo. Wagezeyo rero ni hahandi, kora subscribe kuri Rwema Solutions cyangwa ubyihorere. Nuba wahisemo gukora subscribe utabyihererana kandi usharinge n'abantu 3, 4, 5 inshuti zawe, ukande like kandi uze muri comment section utubwire nawe icyo twibagiwe cyangwa uduhe ibindi bitekerezo kugira ngo dukore improvement, dukomeze tugutezanye imbere icyarimwe. Ikintu cya mbere rero ugomba kwimenyaho, ukagerageza kukivumbura, ugomba kumenya ibintu bigushimisha, ibitera
wowe ibyishimo muri wowe ukumva icyo bita feel good hormones zazamutse kabisa ukumva urishimye uranezerewe mu buzima bwawe ugomba kubishakisha ugakora list yabyo ukabyandika bibaye ngombwa ukabyandika ahantu kandi ukajya ubyapudetinga umunsi ku wundi ukabyongeraho uko wibutse ikindi cyangwa kuvumbuye ikindi gituma wishima bijyanye rero n'ikintu cya kabiri ugomba kuvumbura kuri wowe icyo kintu ni ukumenya noneho ibintu byose bikubabaza ibintu bigushyira muri mudu mbi ukaburakaye ukabudashobora kuvugana n'abantu ibintu byose bikurakaza ugomba kubimenya ukabishyira kuri listi kugira ngo bijye bikwibutsa bihora bikwibutsa kurakaye bityo nibiba na ngombwa uhangane nabyo mu gihe ibyo tubonye mbere ugomba guharanira kubyongera bikaba byinshi ibi bikurakaza byo umaze kubimenya ugomba gutangira guhangana nabyo ubigabanya kugeza bibaye zero kugira ngo iyo urakaye urabizi neza yuko niyo ugeze mu bantu ntiwifuza kwanza kugera mu bantu cyakabiri ntiwifuza kuvugana nabo igihe wumva urakaye cyagatatu ntabwo bikufasha gukora ibyo wagombaga gukora kubera uburakari ufite rero ukwiriye kugira iyo listi y'ibintu byose bikurakaza ibishya ukabya updating ubishyiraho ariko intego ari ukugira ngo uharanire guhangana nabyo ugenda ubigabanya buri munsi no kubya avoidinga niba bishoboka ugomba kumenya ikintu cya gatatu indangagaciro na kirazira zawe byibanze indangagaciro core values indangagaciro na kirazira ibintu bikugize muri wowe ibintu mbese abantu bakumenyeraho ko uri umuntu uyu n'uyu kuzirana nibi nibi kukunda ibi nibi nyine uwanga umuntu kubeshya ukunda wowe kuvugisha ukuri ukunda ABCD bya bintu bikugize mbese utagomba gukora ushakisha utagomba gutekereza ushakisha ko values ugomba kubimenya neza cyane kuko nibyo bigize bituma uburiwe mu gihe runaka nibyo bikuranga ni abantu bose bakuzi niyo batekereje baba babikuziho hari ibyo bitondera kubera indangagaciro zawe hari ibyo bitondera gukora hari nibyo birinda gukora hari nibyo bakora bitewe nuko bakuzi kugira ngo bataguhungabanya ukaba wabarakarira kugira ngo se bagushimishe niba ukunda kwishima bimwe bya bindi twabonye izi mpamvu zose ibi bintu ugomba kuvumbura kuri wowe byose biruzuzanya murumva yuko kimwe turi kugenda tukongera tukasubira ku cyambere bitewe nuko ni uruhererekane kandi kimwe ari prereki y'ikindi cyangwa kimwe gikomplementinga ikindi turabona ikintu cya kane ariko tutaragera no ku cya kane ugomba kumenya umaze kumenya indangagaciro zawe izi zira kudefininga zikatuma umenya neza uburyo wita kubo ushinzwe kureberera n'abagushinzwe n'abo mukorana byose bigatuma mubana neza bitewe nuko bazi nawe uzi neza indangagaciro zawe arizo w'implementinga mu bandi bantu cyangwa se aho utuye aho ugenda aho ukorera bigatuma rero ushinga ibirindiro n'ibigwi byawe bikamenyekana abantu bakakumenya bitabaye ngombwa ko utanga CV yawe igihe icyo ari cyo cyose tugeze rero ku kintu cya kane cy'ingenzi ikintu gicike umuntu wese uri kuri Rwema Solutions ukwiriye kumenya ukuntu umubiri wawe si umubiri gusa n'ubwenge n'intekerezo zawe bihangana cyangwa se bimanaginga stress uko bi respondinga kuri stress mperutse kugira mu kiganiro kimwe niba ari hano sinibuka cyangwa niba ari kuri iyi mihanda nababwiye ibintu mu bintu bihitana abantu benshi kuri iyi si ko ikiza ku mwanya wa kabiri yes ni kuri iyi mihanda twari twabonye yuko bari abahungu babiri b'abastari baheruka kuva mu mubiri aribo Yanga wasobanuraga amafilme n'undi mwana w'umuhanzi witwa Ivan Bravan bari abantu ko bazize indwara ya kanseri ari nayo ya mbere itana abantu benshi ku isi nababwiye ku mwanya wa kabiri rero
ko ikindwara yindi hitana abantu benshi kwisi ari stress. Stress rero nibihitana abantu benshi kwisi ugomba kumenya kwanza ugomba kubimenya ukamenya yuko nawe uri mubo yaje igendereye guhitana. Bityo rero ukamenya neza umubiri wawe ubwenge n'intekerezo zawe n'imba mutima zawe uko bi respondinga cyangwa se uko bihangana uko bimanaginga na ubwa ukamenya kumanaginga iyo stress. Hari uburyo bune cyangwa butanu butandukanye bwo kumanaginga stress. Nuza muri consultation kwa Rwema Solutions uzibuke ubimbaza ibyo bintu nimba ntarabikoraho ikiganiro. Kumanaginga stress no kumenya uko umubiri wawe ubwenge bwawe n'intekerezo zawe bi respondinga kuri stress ni kimwe mu bintu kwiriye kuvumbura mu mibereho yawe ukabyimenyaho kugira ngo bigufashe kumuvinga kuko iyi si ihora imeze nabi buri munsi kandi ubuzima nabwo bajya bavuga mu cyongereza ngo life is not fair. Nta kintu nta mpuwe ubuzima bufite igihe nawe ntacyo witayeho. Turagenda rero tugera ku kintu cya gatandatu. None cya gatanu ugomba kumenya intego zawe mu buzima. Urushaka muri ubu buzima kugera kuki ukamenya intego zawe haba mu buryo bw'ubuzima mu mibereho rusange haba mu bigo cyane cyane noneho bimwe bituzana kuri uyu muhanda wa Rwema Solutions ukamenya financial goals. Mu bijyanye n'amafaranga n'ubutunzi intego zawe ni izihe ugomba kuzimenya zikaba clear muri bwa buryo nkunda kubabwira bwa smart goals bukaba biri defini bikaba biri determine kandi ukaharanira kubigeraho wirinda ikintu cyose n'impamvu yose yakuvana mu murongo ugana ku ntego zawe. Tugeze ku kintu cya gatandatu ugomba kuvumbura mu mibereho yawe kuri wowe ubwawe ugomba kumenya motivation n'ibintu bigutera motivation ibintu bituma ujya mbere ibintu bituma ukora ibyo ukora ibintu bikuraje ishinga mbese ku buryo bidahari n'ubundi wajya uhora wiryamiye ibihe byose ibintu bituma ubyuka ukajya ku kazi harya n'ibihe ibintu bigutera bigomba kuba binini cyane ku buryo nta kintu cyaguhindura ibyo bintu bikomotiva bigomba kuba ari binini cyane kurusha impamvu zose n'urwitwazo byaza mu nzira unyuramo bikaguhagarika bikaguhagarikira urugendo cyangwa se bikakugamburuza ugomba kubimenya bamwe baba motivated bitandukanye n'abandi niyo mpamvu abantu badasa badakora bimwe badatekereza kimwe bantu ntabwo ibibashimisha nibiba motiva ari ibintu bimwe nawe rero ugomba gutandukanya muri wowe ukabimenya kandi ukamenya itandukaniro ryabyo ukamenya naho bihuriye. Turagiye rero tugeze ku kintu cya karindwi. Kintu cya karindwi ugomba kumenya ubuzima bwawe uko buhagaze. Ugomba kumenya ubuzima bwawe uko buhagaze. Ugomba kujya kwa muganga buri mwaka byibura bitewe n'ikigero ugezemo buri mezi atandatu ukamenya ubuzima bwawe muri rusange uko buhagaze haba ubuzima bwo mu mutwe haba umutima wawe haba umwijima wawe haba medical condition yose ukomba kubimenya ukakora general check up umubiri wawe wose ukamenya uko uhagaze ukapima mu maraso yawe bimwe bita za hepatitis ukapima mu maraso yawe ibijyanye n'agakoko kanduza sida mu maraso yawe ugapima ibijyanye n'umuvuduko w'amaraso ukamenya ibijyanye na za diabetes ukamenya ibijyanye byose ukabuza ubuzima bwawe uko buhagaze kuko utabumenye ejo bwo burakumenya kandi iyo bukumenye bukuvana mu nzira bityo intego zawe zigahagarara utazigezeho kandi kwimenya neza ku buryo ubuzima bwawe buhagaze bituma umenya uko witwara bituma umenya uko ibyo uhagarika gukora wakoraga bibubangamiye bituma umenya ibyo ugomba gutangira gukora utajya gukora byawufasha n'ibindi byose bitandukanye
kwimenya mu bijyanye n'ubuzima nabyo ni ikintu cy'ingenzi cyane. Iki kintu kitakwiriye kugucika. Abantu benshi baragisuzugura bakajya kwa muganga ari uko barwaye, kandi ujya kurwara ari uko indwara uyimaranye igihe kinini, icyo gihe ijya kugaragara ari uko yagushegeshe cyane rwose, bikaba atari byiza. Ubimenye mbere biba byiza cyane. Turagera rero ku kintu cya munani. Ugomba kumenya ibigukikije. Dukunda kuvuga ngo ibidukikije, aho ukorera, aho utuye, aho uba. Ibidukikije cyane cyane ibimera. Hari ibimera bibangamira imibereho yawe utabizi, hari n'ibimera bishyira muri condition ubuzima bwawe bukaba neza. Ugomba kubimenya nabyo. Biterwa rero bitwara igihe kinini cyane, biterwa n'igihe umaze ukorera ahantu. Ushobora kuba ukorera ahantu muri ofisi harimo indabo bahategura, ariko izo zikakubangamira. Hakaba n'igihe rero bahazana urugushimisha, cyangwa wowe ubwawe ukarwuhizanira, kuko it is your office. Ni biro yawe, ni icyumba cyawe, ni saro yawe, ni mu rugo. Ugomba kumenya ni ibihe biti bihingwa nashyira muri jardin yanjye binshimisha, bituma ubuzima bwanjye burushaho kubaho bwiza. Cyangwa se nagera mu rugo rwa kana kaho noneho igiti mpasanze cyo kigatuma ngira allergie nkamera ukuntu nka ibintu bidukikije mu rwego rw'ibimera. Ni ibihe bijyanye n'imibereho yawe, ni ibihe kugira ngo ahantu uhora umunsi ku munsi, aho urara, aho wirirwa, aho ukorera, aho utuye, habe hameze neza hajyanye na kondisiyo z'ubuzima bwawe. Icyo ni kigomba kubivumbura kugira ngo ubashe kugenda kuri iyi mihanda wemye umeze neza. Tugeze rero ku kintu. Hari uburyo bubiri ntaragera ku kindi bwo kumenya rero. Iyo umaze kuvumbura ibi bintu ukamenya environment yawe neza, utangira rero kumenya kwa updatinga, wongera ibihari uvanamo ibidakenewe, wongera ibihari ukenewe uvanamo ibidakenewe. Hanyuma hari no guhindura completely, kubihindura burundu byose ukabivanaho ugashyiraho ibishyashya bitewe n'uburiwe ko watangiye kwisobanukirwa, ukamenya type yawe, umubiri wawe, ibyo ukunda n'ibyo wanga. Hanyuma turagiye rero tugeze ku cya cyenda. Ugomba kumenya imbaraga zawe izarizo. Imbaraga zawe, ibintu ahantu ufite strengths kurusha ahandi. Umuntu agizwe n'ibintu bibiri, hari weakness na strengths. Ugomba kubimenya byombi, nicyo kiza ku murongo wa 10 weakness. Hanyuma uzabimenya ute? Cyane cyane ibyo n'abantu babikubwira. Abantu hanze aha kuri iyi mihanda barakubwira, nkatwe twirwa kuri iyi mihanda kuri mikoro tubona muri comment baratubwira tukamenya ibyari byo. Ariko hari n'abakubwira bagushyekengura, menye utazabyige bigenderaho neza cyane. Hari abakubwiza ukuri bakakubwira nawe ugahamanya n'umutima wawe, umutima nama ko ibyo bintu ari ukuri koko. Icyo gihe strengths zawe ugomba kuzongera. Icya kabiri ugahangana no kugabanya utabifasheho igihe kinini weakness zawe, kuko zo akenshi ziba ari nkeya, ntabwo uzitaho gusa, zishobora gutuma ukora amadega manini cyane. Weakness zawe zatuma utitonze ukora amadega manini cyane, kandi reparation y'ayo madega ikagorana cyane, bikagorana. Ubwo rero icya 10 n'icya 11 birajyaniranye, tugiye ku cya 12. Oya, icya 9 n'icya 10 reka tujye ku cya 11. Ugomba kumenya umuntu mubana uwo ari we. Akantu k'ingenzi cyane. Basore namwe nkumi, bagabo namwe bagore, ugomba kumenya umuntu mubana uwo ari we. Niba uba mu rugo, menya barumuna bawe na bakuru bawe, umenya bari bo, menya ababyeyi bawe bari bo, n'abandi baba mu rugo abari bo, kuko nutabamenya muzabana nabi. Ugomba kumenya ibyo bakunda n'ibyo banga. Ugomba kumenya cyane cyane noneho umuntu mubana ubuzima bwose, ndavuga umugabo wawe cyangwa umugore wawe, kuko nta buryo na bumwe. Tugarutse ku kimwe nigeze kubabwira, stress management, mu bimwe bigutera stress harimo abo mubana,
harimo uwo mubana noneho by'iteka ryose kandi uburyo bwo kubanira uyu muntu uburyo bwo guhangana na stress agutera no kubyakira ukemera kumwakira uko ari kuko nta buryo buhari bwo kumuhindura kubitewe n'imyemerere yawe cyangwa amategeko ahari agenga imyizerere yawe n'imibereho rusange muri sosiyete ubwo rero iki kintu ugomba kukivumbura muri wowe wamara kukivumbura practice gatangira ugenda umenya abantu mubana ntabwo bigarukira kuba mubana n'uwo mubana ubuzima bwose nk'umugabo partner cyangwa se umugore ahubwo biragura imbibi bijye aho ukorera abo mukorana nabwo ugomba kubamenya ugomba kumenya abantu musengana ugomba kumenya abantu mukinana ugomba kumenya abantu mukorana sport ugomba kumenya abantu mukorana ku kazi ugomba kumenya iburi kintu cyose kiguhuza n'umuntu bityo wa muntu ukamenya uwariwe neza kugira ngo mushobore kubana kugira ngo ushobore kumwungukiraho ibindi bintu kuko utamuzi ntabwo washobora kumenya neza umuntu uwariwe ukwiriye kumenya ibiki rero kuri uriya muntu ugomba kumenya muri rusange kuko turi kuri iyi muhanda kubera ikibazo cyo gushaka uburyo twahindura imibereho mu bijyanye n'amafaranga n'ubutunzi ugomba nawe kumenya uriya muntu financial status ye imezite atari yo yonyine n'imibereho y'umuryango we imezite ukabyitaho buri kantu kose ukamenya aho afite ibibazo ukamenya aho afite strengths na weakness muri bya bintu bye kuko ibyo bintu bizagufasha mu kubana nawe neza ugomba kumenya akazi uriya muntu akora ni ibiki bimufasha kubaho buri munsi akazi kamubyarira amafaranga buri munsi nakahe ugomba kumenya nibimushimisha asohokera he recreation ni ibiki bimeze bite age ameza ate akunda iki yanga iki mu bijyanye na recreation kandi ryari hehe mu gihe kingana iki mu mwaka ugomba no kumenya kandi ibijyanye n'ubutumwa cyangwa amagambo n'ibiganiro mugomba kuganira bitewe n'uriya muntu wari w'ibintu nganira na S ibyo nzaganira na C ibyo nzaganira na K ibyo nzaganira na Q ibyo nzaganira na Romeo na amaz ibintu byose birahinduka bitewe n'uriya muntu uwariwe uko wamumenye ibyo rero ni ibintu byo kwitaho cyane icyo cyari ikintu cya 11 ugomba kumenya kuri buri muntu cyane cyane abo mubana ibihe byose cyane cyane abantu mumarana igihe kinini igihe cyawe uburi kumwe nande mukora ibiki muri hehe byose ugomba kubimenya ukabyitaho tugeze rero ku cya 12 ugomba kumenya personality type yawe ibi ngibi ni ikindi kiganiro tuzakora tuzarebera hamwe personality type ubwoko bw'abantu uri wowe uri type yihe tuzabikoraho ikiganiro cyihariye ariko menya neza yuko ugomba kumenya personality type yawe kugira ngo umenye neza uwuriwe neza nta gushidikanya bikuganisha kumenya wa muntu wa nyawe uriwe ariko utazi kuriwe n'abantu batazi ko uriwe muri babandi bane bakugize ibiri bizagufasha hari right questions ibibazo by'ingenzi ugomba kwibaza no kubaza kugira ngo urusheho kwimenya neza tuzabikoraho ikiganiro ukwacyo cyangwa se igihe umuntu ashaka kwihutira kubimenya muri consultation nacyo iki ntakibagirwe kukibaza tugeze rero ku kintu cya 13 ugomba kuvumbura muri wowe turimo kugana ku musozo cya 13 ugomba kumenya inshuti zawe zose hanyuma bijyanye no kumenya abanzi bawe ukabiyegereza cyane kurusha inshuti zawe kuko abanzi bawe nibukwiriye kumenya cyane kurusha abandi bose inshuti zura zifite nta nicyo zenda kugutwara ariko abanzi bawe baguhitana uramutse utabamenye neza nta muntu rero uhari hariya utagira abanzi uwo muntu niba hari
baramukubeshya ntabwo ari kuri isi. Iyi si nimbi ihora ishaririye kandi ubuzima bwayo kububaho busharira cyane kubera abanzi bahora bashaka kugutega imitego yaguhitana cyangwa ikagushyira mu kaga. Ntibishima keretse igihe ubabaye, ugomba kubimenya. Igihe ubabaye, igihe uri mu ngorane zikomeye nibwo bibashimisha cyane, hanyuma kandi bakababazwa n'igihe wowe unezerewe. Ni ukuvuga ngo ugomba gukontrola umunezero wawe bitewe n'aho uri n'abo muri kumwe, kuko abanzi bawe ubo urabababaza umunezero wawe. Kontrola n'akababaro kawe ko nushaka ntuzaga kontrole, kuko kazabashimisha babyishimire unabibone, bityo bibe imwe mu nzira ituma ubasha kubamenya neza. Hari abaza mu buzima bwawe muri iyi mihanda, hari ubwoko bw'abantu byibura batatu ariko babiri ni ingenzi cyane. Hari abantu baza mu buzima bwawe kugira ngo babuhindure bumere neza kurusha uko bwari bumeze uyu munsi, kandi mukagumana by'iteka ryose. Hari n'abaza muri ubu buzima baje kugucharenginga no kukubabaza no kugusenya kugira ngo uhore umeze utyo iteka ryose, kandi bakaza icyiza cyane bakubera isomo rigufasha kandi rikumotiva gukomeza ugana imbere, utera imbere muri iyi mihanda, kuko nibwo buryo bwiza bwo kubaha isomo, bwo kubakosora, bwo gutuma nabo bimenya ubwabo, bisobanukirwa n'ugukomeza wowe ntugwe hasi nk'uko babishaka, ahubwo ugaharanira gutera imbere hejuru cyane. Kuri iyi mihanda njya mbona akajambo ngo kanaka ngo hejuru cyane, nibyo ngibyo rero ugomba kubimenya. Hari n'ubwoko bw'abantu rero baza mu buzima bwawe ntugere umenya ko bahaje, bakanagenda ntumenye ko bagiye. Ngayo nguko tugiye ku kintu cya 14, ugomba kumenya abantu ufataho icyitegererezo, your role models, ukabamenya neza, kuko bariya abantu barakumotiva buri munsi, bari mu batuma ubyuka ukaza kuri iyi mihanda ukajya gukora ibyo wakoraga neza, bitewe ko ni role models. Ibyo bavuze ubigenderaho birakubaka, bihindura byinshi mu buzima bwawe, bitabaye ngombwa ko ugira andi masomo ye menshi ufata. Bari abantu bafata nk'icyitegererezo. Abantu mbere icyitegererezo ndabapepe cyane, ndabashimira kandi ko mubinyereka, big up, ndabakunda cyane. Nimwe mutuma ngaruka kuri iyi mihanda kubera yuko muvuga yuko ndi icyitegererezo cyane. Mparanira iteka guhora ndicyo, ariko mwibuke ko nanjye mfite weakness zanjye zishobora ndebye nabi gutuma mbatakaza. Uko niko kuri, ntabwo nabahisha ukuri. Ubwo rero nanjye nkakomeza gukora nkontrola kandi ndeba icyo nakwameliora ngo izo weakness zibe disappeared, zigende, ahubwo strengths zanjye ahubwo zo ziyongere. Navuga byinshi cyane kuri iki ngiki, kuri role models. Hanyuma wandike muri comment niba ubikunze ushaka gupartaja nanjye abantu batanu byibura bari role models bawe, kuko nanjye nkunda kubabwira role models banjye abantu buri munsi ngomba gukurikirana, kuko bakunda kuvuga mu Kinyarwanda cyangwa mu Gifaransa. Ndumva umugani waraturutse mu Gifaransa bati mbwira abantu mugendana nkubwira uwuriwe. So hirya rero tubyaguye abantu kurikira batanu byibura mu buryo buri financially, abantu mugendana batanu mu buryo buri financially. Ukoze mu wayene y'ubutunzi bafite bwose wahita ubona ubwo utunze ugasanga nibyo koko. Kugira ngo rero w'improving ni ukuhindura cycle yawe, byibura ukagira abantu batanu bari successful bakubera role model kuri iyi mihanda, kugira ngo ubashe kugira iterambere rya nyaryo kandi ugere ku ntego zawe vuba vuba wihuse. Tugiye gusoza ku kintu cya gatanu cy'ingenzi cyane mu byatuzanye kuri uyu muhanda. Ugomba kumenya intego zawe mu bijyanye n'ubutunzi n'amafaranga, ukabimenya neza, discoveringa ukoresheje bwa buryo buri smart. Umenye neza financial goals zawe, umenye neza nta gushidikanya uko ziteye,
uko wazisobanurira umuntu akazumva bitari vague biri clear hanyuma umenye uko uzazigeraho mu yisigaye kongeraho niyo maze ngomba kujya ninjiza uhereye nonaha amafaranga 60,000 ku munsi bikambeshaho neza kugeza igihe nzavira muri ubuzima naba nabo umuryango wanje bose batasigaye urumva muri make rero niba nzi neza rero ko ubuzima bwanjye kugira ngo bugende neza kugeza ku iherezo ryabwo niba koko nzamara imyaka 120 bisobanuye ko ngomba kwinjiza ibyo 60,000 bya buri munsi hasigaye gusa kumenya araturuka hehe bityo nka setting 100,000 kuva mu gitondo kugera saa 4 ndaba ninjije ngahe nkoze iki kuva saa 4 kugera saa 6 ni iki kuva saa 6 kugera saa 7 ni pause kuva saa 7 kugera saa 9 nangahe kuva saa 9 kugera saa 12 nangahe niba taraboneka kuva saa 12 kugera saa 2 z'ijoro nangahe bikaba bihwaniyemo nukuvuga ngo reka duhere income streams izo mfite duhere kuri ya yindi y'118 ya consultants ubwo rero kugira ngo ninjize 60,000 ku munsi nkeneye umuntu umwe wenyine nkakuramo TVA 18,000 nkasagura 40 hanyuma ayo 40 azamfasha agenda asaguka gukavaringa umunsi ntabonye umukiriya urumva nkeneye umukiriya umwe ni nacyo kimwe niyo mbonye babiri batatu ku munsi batanu se hari gihe bagera hanyuma hari nibindi iyi channel Rwema Solutions nayo it is an income stream hanyuma ibyo byose ugomba kumenya ngo buri munsi rero muri financial goals zanjye amafaranga nkeneye kubeshwaho mu gihe runaka angana iki hanyuma nzayakoresha iki icyo ni ikindi kintu bizagenda gute kandi bizaba ryari bibere hehe naryo ni ikindi kindi abantu bose tubana muri consultation ibyo bibazo byose tubibonera ibisubizo rero ndashoje iki kiganiro ntabwo twavuga birebire cyane ntabwo twavuga byinshi kuko birahari ahubwo time n'igihe cyo kubidijera no kubireba kugira ngo bikubere byiza nuko byajya biba bigufi nkuku tukazajya tugerageza kubyongera bitewe nuko abantu baziyongera kuri iyi mihanda turimo neza kuri Rwema Solutions turi hafi kuza celebratinga subscribers 10,000 uko bimaze kugenda bizamuka uko tuzaya tugira 10,000 tuzaya tugira celebration 20,30,40,50,60,70,80,90 ijana ho ni celebration nini cyane kuko na YouTube iselebra umu creator wayo wabashije kugira subscribers 100,000 ubwo rero aho ni celebration nini y'agaciro kuko nanone gutera intambwe muri ubu buzima gushobora kwigira imbere nuko ugenda celebrating du step duto duto wagiye ugeraho mujye mubyibuka namwe akugezeho akantu ugeze uti yes u celebrating nubwo waburi wenyine mubigushimisha ugomba kongera mwako kantu guhora celebrating intambwe nziza wateye birakumotiva ni byiza birakumotiva gutera iyindi kandi iyo yindi kurikira ikoroha cyane buri gihe hagora intambwe za mbere the higher you go the cooler it gets ndabashimiye cyane mukomeze mukurikirire Rwema Solutions mugire umunsi mwiza kubo ari kumanywa namwe aho bwije mugire ijoro ryiza naho ubutaha ciao ciao.